Oh mama Rwanda nziza, muteze kuzahinyuka mu mahanga. Rwanda nziza, abawe baguhaha impundu. Wageze mu mashyamba, murazinyarageza. Wageze mu mashyamba, uhurujwe n'urusama. Oh mama Rwanda nziza, muteze kuzahinyuka mu mahanga. Rwanda nziza, abawe baguha impundu. Ku mazi magari nta Kivuna, Muhazi ya Buganza, Rurera, Ruhondo byo mu Burera, Cyoine Tushabugese. Oh mama Rwanda nziza, muteze kuzahinyuka mu mahanga. Rwanda nziza, abawe baguha impundu. Ubu tugiye kubahembera hano ku karubanda. Aha ni ku karubanda. Eh? Kugira ngo namwe mubirebe, munezerwe, namwe mufate umwanzuro, sibyo? Yego. Mwabyumvise? Yego. Turahemba gute rero? Harabanza abanyeshuri bagiye batsinda amasomo bakabona 6, aggregate zingahe? Kuri buri somo. Ariko mbere yuko twatangira, ubwo tuze gusoreza noneho ku munyeshuri wabonye ibaruwa. Mwabyumvise? Ushobora kuba warabonye ibaruwa, waranabonye 6 6, ariko birumvikana ubwo urafata ibihembo byinshi n'ubundi, sibyo? Mwabyumvise? Ubwo rero tugiye guhereza umuyobozi wacu, directrice, niba tubwira ukuntu tugiye gukurikira, tugiye kubikurikiranya. Murambura amaboko duhore. Yesu ashimwe. Haleluya. Mumeze neza? Yego. Mbonye mumwenyura mugira ngo nimwe tugiye guhemba, ariko mwebwe ni ubutaha. Mwebwe ni ubutaha pe, nabonye mwanezerewe. Ariko nyine se baba abanyeshuri bacu barede muze hano. Baze hano imbere. Hano. Muze hano Jane. Bari abazungu muri kubabona. Muze hano, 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 hano mukataha. Mutambuke sha. Egera hino. Muri kubona bano ba minisitiri bari hano imbere yanyu. Namwe mushobora kuzaba abadepite n'ubutaha. Ahubwo mubahereza amashyi menshi cyane. Amazi barigize nabo kandi, sibyo? Hakurikireho uw'ikinyarwanda nawe, ababonye 3 bariyizi bari hano nabo arabahereza igihembo cyabo, sibyo? Hakurikireho seti, nanjye ababonye 3 ndabazi, nabateguriye ishimwe, buri wese uko riramugira hari ishimwe, sibyo? Harakurikiraho SRS. SRS nawe arankurikira. Hari irindi somo risigaye? Nta rindi. Uw'imibare ntiyegera hano imbere ahembe umuntu wagize gute? Amashyi menshi cyane sha. Aho! Aba ni abanyeshuri bagize. Uyu wehe none ni agahebuje, azi imibare cyane. Mushiki we noneho nawe baramuhamagaje ku rwego rw'igihugu. Aho rwego umukecuru ari kuza sha. Ikinyarwanda baragipfundikiye, ntibagira akantu na gatoya basigaza. Nabageneye ibihembo rero, ibi bihembo ntimuzatezuke kwiga Ikinyarwanda n'andi masomo yose, muzajye mubyibuka, kandi ni umugisha muhawe n'umukecuru wanyu, uzabameho aho mugiye hose. Amashyi sha, amashyi. Nanjye rero wa siyanse reka njyeho, ariko mbere ya byose tugiye kubanza tubakomere Imana amashyi. Muribuka amasengesho twasengeyemo hano? Murayibuka? 1, 2, 3. Tugiye guha Imana icyubahiro cya kindi cyo hasi nyine cyagutse, sibyo? 1, 2, 3. Murakoze cyane, abanyeshuri bitwaye neza cyane mu isomo rya siyansi rya sesi, sibyo? Ariyo mpamvu nanjye nka mwarimu wabo, bitewe n'uko babonye amanota meza nanjye akanshimisha, nabateguriye ishimwe. Iryo shimwe rero hano harimo amakayi, harimo amakaramu, harimo imyenda, harimo inkweto, harimo ibintu byose, harimo inkoko, harimo ihene, harimo intama. Byose birimo hano. Ubwo rero bagiye kubyakira kandi bizagira gute, bizabagirira umumaro, sibyo? Mwabyumvise? Murakoze cyane. Arayisabira. Bo mumfashe aba bana mubongera andi mashyi, si njyewe ugiye kubaha ibihembo bya nyuma, ariko mumfashe tubahe amashyi menshi. Bagenzi banjye rero nk'uko bavuze, bajya bavuga ngo impamba itazakugeza i Kigali uyirira hera. Ninde wambwiye uyirira he? Ku Ruyenzi. Ku Ruyenzi. Ariko impamba mfite hano, uretse no ku Ruyenzi, twize ubumenyi bw'isi. Abantu twigana mu wa gatandatu muri social, twiga n'ubumenyi bw'iki? Iyi mpamba rero izakurenza ku Ruyenzi no muri Amerika. Ntitwize imigabane y'isi yose ra? Iyi mpamba ushaka gutega indege arayitega, kuko harimo itiki, harimo viza. Ushaka kujya muri Amerika arajyayo, ushaka aho ashaka hose irahamugeza. Harimo ibintu byinshi, reka no kubatera amatsiko ahubwo kugira ngo babone uko ushaka gutembera abone uko agenda, sibyo? Reka no kubatinza kuko mu kanya murabona indege zizeye kubatora kuko barabiharaniye. Rero sibyo? Ubwo no mu ijuru bemerewe no kujyamo, nibakomeza kwitwara neza no mu ijuru bano bo bazajyayo. Nimubongere ikiganza. Ubwo nabwo bwateguye iki bihembo ku munyeshuri wabonye ibaruwa, ndetse no kuri aba banyeshuri bitwaye neza mu masomo, sibyo? Ubu rwa ruhare rwacu nk'abarimu, nk'abarezi. Noneho rero tugiye kujya ku ruhare nanone rw'iki, rw'ubuyobozi bw'ikigo. Directrice rero agiye kudufasha kugira ngo aduhembere abanyeshuri bitwaye neza batadusebeje. Murakoze cyane. Aho mufora ikintu ugiye kubahemba. Atari yose. Amafaranga se abana bakorera bahembwa amafaranga? Ko bahembwa ibihembo? Indazi. Umuntu uzajya muri Amerika uri kumva agikeneye indazi, wowe uracyari mu mandazi, abandi bageze muri Amerika. Murakoze cyane. Ntabwo ari ibihembo birenze cyane, ariko ni urwibutso, ariko kandi ni ukubaha kuraje, sibyo? Nk'uko abarimu babivuze, birashoboka mukomeje kwitwara neza, Imana nayo ikabashyigikira, no ku isi hose mwagerayo bitewe n'uko mwitwaye neza mu masomo. N'ikigo rero natwe twabageneye agashimo kugira ngo muzakore imyitozo ihagije izabasha kubafasha kugera aho hantu hose mwifuza kugera, siko bimeze? Reka rero dusabe kamere hariya kuri muhungu. Ko mutamushimira se ntiyakoze? Rero nta gashyari, mujye mubaha amashyi. Mbereze na bare. Ndabifata nari. Mwabimenye ma ikitarindazi ni umukati. Amashyi menshi cyane. Jeannette, muri kubona ko ari uguterura, ni ugushaka ingorofani. Jeannette, uyu nguyu niwe. Shyiramo hano shahu. Aho kirasa we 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 we, dore igikapu sha. Urabona kitabaye umunyeshuri nka Jeannette wabaye uwa mbere. Ye baba, mwana yanjye we. Intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi igenda irera, intsinzi mu bice byose, intsinzi, intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi igenda irera, intsinzi mu bice byose, intsinzi. Gukorwa kuri duwaye n'ubu ushize ndetse na duwaye n'ubu utaha nawe dufite, nawe twize ko ari mu wa gatandatu, ari mu wa gatandatu ra? Yes. Ni mu wa gatandatu. Ubwo noneho ubwo tugiye kumva amagambo yabo, niturangiza dusoreza, duhita dusubira mu mashuri. Intore turi ibisubizo. Intore. Umutoza w'ikirenga niwe soko mvomaho. Nongeye guhagarara aha hantu nshima Imana yuko yankoreye ibikomeye, nkaba naratsinze na bagenzi banjye bagatsinda. Icyo twifuzaga muri iki kigo ni uko twasabaga Imana ngo iduhe amanota meza, tukaba twarayabonye. Namwe tubifuriza amahirwe masa kugira ngo natwe aho tutabonye, namwe tubifuriza ngo muzayabone. Nongera kuvuga irindi jambo ngira nti: namwe barezi muri hano n'umukuru w'ikigo, namwe ndabifuriza amahirwe meza kandi muzagire ibihe byiza. Intore. Ijambo ry'ijambo. Intore. Turi ibisubizo. Intore. Umutoza w'ikirenga niwe soko mvomaho. Nanjye uko mubizi, hano ndi duwayene wanyu hano. Ngira ngo muri iki kigo ntawe utanzi, nitwa Uwineza Clemence, niga mu mwaka wa gatandatu. Ndashimira aba bakuru bacu na basaza bacu, muri uyu mwaka wari ushize baratsinze, turabashimiye. Ndagira ngo mbabwire yuko natwe turi mu wa gatandatu. Ndagira ngo nsabe bagenzi banjye yuko natwe twakora cyane kugira ngo natwe umwaka utaha tuzaheshe ikigo cyacu agaciro, kandi tuzatsinde tugire amanota meza nk'aya bagenzi bacu, kandi natwe tuzarusheho. Ndagira ngo mbabwire rero n'abandi basigaye, namwe murusheho gukora neza. Ubu bagenzi bacu baratsinze, natwe tugomba kubafatiraho urugero. Ndabibasabye kandi kubera no kubyizeza Imana, ndabizi neza ko bizakunda. Ni iryo jambo nababwiraga, nkomeza gushimira n'abarezi bacu. Murakoze. Bavuze ne, bavuze ne. Tubashimire abana bacu, bakuru banyu, basaza banyu bakajya mu rugo, ariko namwe ibyiza biri imbere, sibyo? Murahishiwe. Muri guseka ko n'umuyobozi wanyu Gahena azi kubavugira neza, atwijeje ko namwe muzatsinda mukarusha abangaba. Rero tugiye gusubira mu mashuri yacu. Aho kirasa we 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 we, dore igikapu sha. Urabona kitabaye umunyeshuri nka Jeannette wabaye uwa mbere. Intsinzi.